Twabyaye mwami turi iki? Babyeyi beza, mwaduhaye impanuro turabikunda, none dore n'uyu munsi natwe twifuje kubashima. Ubera murumuna ndetse umubera na mukuru we. Ati: "Nanjye reka mfate uyu munsi ntere abandi babyeyi ishyari, nshimire mama wambyaye maze mwambike ikamba iryo ngiryo ry'ubwamikazi, kuko ariwe watsindiye igikombe cyo kubyara umukobwa nyir'inzobe idahanda." Arongera arambwira ati: "Ugende umbwirire uwo mama wa Mugisha ati sinzigera mukoze isoni habe na gatoya, nzamukundira umuhungu nk'uko yamukundaga, kandi nzamuba hafi iteka ryose, nzahora musegura, sinzigera musuhereza, biragatsindwa. Iteka nzamususurutsa, nzamureba akana ko mu jisho. Nitubyara byo bizatinda, uburiza bwacu tuzabukikira, maze namwe tubazanire ibyo bibondo." Babyeyi, wavuga ibyanyu ntiyabivamo, gusa muri ababyeyi b'intakoreka, muri ababyeyi bazira kuvugwa rwose. Uwabavuga nabi njye namuhinda, namuta hirya iyo ngiyo kure cyane y'u Rwanda, yagwa ishyanga akajya ahora agenda asaba, kandi disi burya kirazira ko Umunyarwanda asaba. Muri ababyeyi kandi nyababyeyi, muri ababyeyi beza rwose, turabashimira tubikuye ku mutima. Rachel ati: "Mama warankunze, unkunda mu mafuti yose, ntabwo wigeze untererana." Ati: "Warankunze na cya gihe natanaga, urangarura, uti mwana wanjye ngwino, kujya iyo ngiyo byihorere, utigira hafi maze ugwe mu byano, wicare ku bibero byanjye, nkubwire urukundo ngukunda, ureke kwifata nka ba bandi." Maze aragukundira, nawe arabyumva kuba umwe umukobwa w'icyoha arabita cyane, arigira hino maze aravuga ati: "Mama, reka nkomeze nkukomeze." Mubyeyi mwiza wabyaye Mugisha, komeza ugire umugisha, ni ukuri kw'Imana. Mbifurije uburiza n'ubuheta, kandi mbifurije impanga nazo ni nziza, muzazakira abana ni umugisha, kandi ni umwana uturuka ku Witeka. Ndi Simbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi, nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Murakoze, murakagira Imana. Nitwa Uwimbabazi Umurerwa Nadia. Murakoze cyane. Leya agiye kwambika ikamba ababyeyi. Rasheli, bisobanura yuko atari nyirabukwe ari na nyina. Niho Umunyarwanda ahera avuga yuko nta mubyeyi umwe, nawe ni umubyeyi we. Ejo agiye kubibaza amuhamagara akoze ikiganza mu kibo, agiye no kwarika azamuhumuka abanze mu isafuriya, ariko agiye no kugabura azamubwira ati: "Mwana wanjye, ndabanza." Ni kimwe rero n'umukomoka.